Naje hano merekeje no muhungu wanje usibye ko ateryo byonyine umutoza yambwiye ko yampakaze mbese ni nk'akazi kujya murebera abana iburayi kamuhaza feedback nibwo ntangiriro navuze ni abo baje naboherejwe mbakurikira nzi ndebe nuko bimeze kandi ishyikira n'ikipe yacu y'igihugu umuhungu ari muhana mu kipe y'igihugu nawe wakinye umupira iyo umureba akina iyo umuntu yakina urabona ari ku ruhe rwego wenda nkawe wakinye umupira n'icyo umusaba n'icyo umubwira nkanjye wakinye umupira urabona iriya mpira twakinaga kera yari imipira ikomeye kandi ifite ubushobozi bukeya nk'ubu ngubu ubushobozi burahari kandi umupira wari developye cyane icyo musaba ni ukumva amabwiriza y'umutoza akayakurikiza kuko nk'abakinnyi umutoza abwira mbere y'umukino ati ugomba kunyura aha ugomba kugira gutya ugomba kugira gutya ugasanga byanyuranye icyo gihe ntabwo bari byiza amubwira ko agomba kugira discipline mu kibuga discipline hanze y'ikibuga kuko sport iyo ariyo yose iyo udafite discipline yo kubaho kurya kuryama kuruhuka nta kigenda Ejo Amavubi azakina na Bene umukino ubanza warangira igitego kimwe n'umukino wagize amahirwe yo gukurikira kuri ubu wenda nkawe wawurebye nawe wakiniye ikipe y'igihugu abanyarwanda bitega iki ku munsi w'ejo nibyo muri Bene duhura nabo igice cya mbere twarabarushije tubatsindamo n'igitego ariko tugitangiye icyo cya kabiri marorezo maduhura na ikarte y'umutuku baduhaye karte y'umuhondo ya kabiri umutuku icyo gihe nibwo batangiye nabo kugira akantu ko kumva ko ari benshi ko bashobora kudutsinda ariko urebye ukuntu abacu bagize discipline yo kudefenda kubwanjye ngewe ejo niba dutangiye gukina nk'uko twatangiye hari iwabo tugakomezanya turi 11 kuri 11 ndumva amanota atatu agomba gusigara hano wenda nkawe urebye kurya ikipe y'igihugu ihagaze uyu munsi ubona iburi iki cyangwa se wenda nibiki byakosorwa kugira ngo ibi kipe ishobora guhatana dushobora kubona mu gikombe cya Afrika inshuro nyinshi iburi ikipe ni ibintu biba bikomeye kugira ngo uyubake kandi bisaba igihe kirekire nk'aba bana harimo abana benshi kandi b'abahanga ariko bisaba kugira ngo bamenyerane bagire ikintu cyo kumva ko niba unyuze iburyo undi agomba kunyura ibumoso kandi kumenyerana bakagira igihe kinini cyo kuba bari kumwe naho abana bo bazi gukina rwose harimo abahanga abana benshi barahari nabo n'abatoya bashobora gukina mu makipe hasi ya 23 hasi ya 22 ariko barahari nuko kubegera umuntu akaganira nabo umuntu akabereka proje ikipe y'igihugu ifite ubundi bakaza umutoza agahitamo niba ari beza akabakira bataba beza bakabasezerera kuva umwaka ushize kuri match kwa mbere nyuma ya match ya Mozambique hanyuma tubona abenshi mu bakinnyi wenda bafite inkomoko mu Rwanda bakina iburayi bagiseta ibirenge kuza gukina ikipe y'igihugu ubona biterwa n'iki ese wenda ni nk'iyihe nama watanga kugira ngo nabo wenda babyemere mu buryo bworoshye ibyo ni nk'iki kibazo yarambajije nuko musubije ni abana baba baravukiriye hirya ntabwo aragera mu Rwanda ntahazi yenda hari n'ababyeyi ntibamusobanurira cyangwa se ngo bamubwire ukuntu ibintu bimeze ni umuntu ugomba kwicara nawe ukamubwira nawe ubwo akaza kwirebera yakumva bishimiye akabikomeza yakumva atabyishimiye akagenda kuko ntabwo wahata umuntu utese kuki utagiza gute cyangwa utagira gute ariko waganire nawe ukamubwira position yawe ukamubwira na proje yawe ufite akabona ko iyo proje ishobora kuyijyamo akaba yageramo uruhare ndumva nta cyamubuza kugira ngo aze kuyikora